tugiye kumva ijambo ry'Imana tugiye kugira ibihe byiza cyane uyu munsi kuko tugiye kumva uburyo Imana yacu ivuga tukabasha kumenya ko ivuze kandi cyane cyane tuze kureba nanone yivuze ikintu ishyira no mu bikorwa noneho bigatuma umuntu amenya neza ubushake bwayo. Ndakasaba umukozi w'Imana aze asome ahantu tujye kuvugamo mu kanya gatoya, hanyuma twumve icyo Imana ivuga uyu munsi wa none ku buzima bwawe no ku buzima bwanjye. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turasoma ahantu habiri. Ahambere ni muri Matayo ibice 14, duhereye ku murongo wa 13 tugeze ku murongo wa 21. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu ahaza abantu 5,000. Yesu abyumvise arahava agenda mu bwato ajyaho abantu bataba kwiherera. Abantu benshi babyumvise bava mu midugudu baramukurikira baca iy'ubutaka. Yomotse abona abantu benshi arababarira abakiriza abarwayi. Umunsi ukuze abigishwa be baramwegera bati aha ngaha ntihagira abantu, none umunsi urakuze, sezerera abantu bajye mu birorero bihahire ibyo kurya. Yesu arabasubiza ati nta kibajyanayo mube ari mwe ubagaburira. Baramusubiza bati ntacyo dufite hano keretse imitsima 5 n'ifi 2. Arababwira ati nimubinzanire hano. Ategeka abantu ko bicara mu byatsi, yenda iyo mitsima 5 n'izo fi 2, arararama areba mu ijuru arabishimira, amanyangura iyo mitsima ayiha abigishwa be, abigishwa bayiha abantu bararya bose barahaga, bateranya ubuvungukira bw'imitsima busigaye bwuzura intonga 12. Abariye bari nk'5,000, abagore n'abana batabariwemo. Reka dusome nanone mu kuva igice cya kane umurongo wa kabiri n'uwa gatatu. Reka tuhasome. Uwiteka aramubaza ati icyo ufite mu ntoki ni iki? Aramusubiza ati ni inkoni. Aramubwira ati yijugunye hasi. Ayijugunya hasi ihinduka inzoka, Mose arayihunga. Twakira ijambo ry'Imana. Okay. Urakoze cyane gusoma ijambo ry'Imana. Twumvise amagambo asomwe muri Matayo n'andi asomwe mu gitabo cyo kuva. Aya magambo nayatekerejeho numva harimo icyigisho gikomeye cyane. Urya imvugo y'umuntu ntabwo isa nk'iyundi, byanze bikunze. Imvugo y'Imana ushobora kuyimenya, iyo ufite amatwi y'umwuka ushobora kumenya ko Imana ivuze. Ahangaha tumaze gusoma turabona ko Yesu yabwiye abigishwa be ati nta kibajyanayo, hari ikibazo cy'ibyo kurya kubera abantu benshi bari baraho ngaho kandi bashonje. Abigishwa be berekana ko hari ikibazo gikomeye ko abantu badafite ibyo kurya. Hanyuma Yesu ababwira yuko mu by'ukuri nta kibazo gihari, ahubwo ko bakwiye kumenya icyo bafite. Ntabwo nta kibajyana gushaka ibyo kurya ahandi, ahubwo mufite iki. Aya magambo nayatekerejeho nshaka kuvuga kuri aya magambo nyine dusomye ahangaha muri Matayo n'ahandi twabonye mu kuva, aho Uwiteka yabajije Mose ati icyo ufite mu ntoki ni iki. Hombi urumva ko Yesu ari kubanza akabaza umuntu cyangwa abantu akabazo gasa nk'agashotora umuntu
kugira ngo umuntu agire ikintu avuga kandi Yesu agamije kureba niba hari ubushobozi nibura buke cyane umuntu cyangwa se abantu baba bafite kugira ngo abiheraho akore igitangaza. Aya ni amagambo akomeye cyane. Hari abantu benshi bakunda gupinga Yesu bakavuga ngo Yesu ntabwo ari Imana, ngo Yesu ni umuntu wavutse mu buryo basobanura nyine, ariko Yesu ni Imana. Kirekana ko ari Imana ni uko amagambo yavuze muri Matayo hano nta hataniye n'ukuntu yavuze amagambo mu kuva. Uwo yabwiye Mose ati icyo ufite mu ntoki icyo ni iki, noneho Mose avuga yuko afite inkoni. Aha naho muri Matayo Yesu yabajije abigishwa bati yarabwiye ati ntabwo mugomba kwirirwa mujya ahandi hantu gushakisha ubundi buryo bwo gushaka ibyo kurya, ahubwo se ni nk'akababwira ati mufite iki mwebwe mufite iki ubwanyu, baba bati dufite imitsima itanu n'ifi ebyiri gusa. Urumva hombi Yesu cyangwa se Imana uburyo bwo kuvuga kwayo buri kumvikana. Yari navuze nti umuntu ateze amatwi burya yajya amenya ko ari Imana ivuze, akabitandukanya n'igihe umuntu avuze. Hari igihe umuntu avuga, hari n'igihe Imana ivuga. Iyo Imana ivuze ushobora kumenya ko ari Imana ivuze, kuko ahangaha Yesu avuga ngo mu by'ukuri mufite iki, kugira ngo bavuge ngo bafite amafi atanu n'ifi ebyiri, ni nk'aho yumvikanishije yuko mu by'ukuri ari mu kubabaza niba nta kintu na gitoya bafite aho ngaho, bikajya gusa nk'aho nyine hariya Imana yabwiye Mose ngo icyo ufite mu ntoki cyo ni iki. Mose akavuga ngo ufite inkoni. Urumva hombi ukoze analize y'imvugo uhita ushobora guhita umenya ko Yesu wavuze aha ngaha muri Matayo ari nawe wavuze muri kiriya gihe cya Mose mu kuva. Aha ngaha bikaba bigomba kwerekana ku muntu ushaka kumenya ko Yesu wavugaga aha ngaha muri Matayo nyine ari we wavuze no mu gitabo cyo kuva, ko otomatikoma ko Yesu ari Imana nyine. Kuko hariya mu gitabo cyo kuva Uwiteka yabwiye Mose ati kwetura inkweto zawe kuko aho ngaho uhagaze ari ahera. Urumva ko aho ngaho nyine nta gushidikanya n'abatemera Yesu bemera ko aho ngaho hari Uwiteka wavuze ayo magambo, kuko n'abatemera Yesu bemera ko iyo yose Mose yahuye n'Uwiteka kiriya gihe. Noneho iyo mvugo rero muri Matayo iratwereka yuko uwavuze cyagiye mu kuva avugana na Mose ari nawe urimo kuvugana n'abigishwa ba Yesu nyine, akaba ari Yesu nyine ubwo Yesu uvuga ngo Yesu ni umutima wa Bibiliya. Yesu wavugaga cyagiye mu gihe cya Mose nawe urimo kuvuga muri iki gihe cyo muri Matayo hano, nubwo icyo gihe mu gihe cya Mose yari ataritwa Yesu, yari Imana yihinduye mu buryo bita Teofani, yari yaje nk'Imana ariko mu buryo bw'umuriro. Icyo gihe yari Kristo niko yakoraga icyo gihe, ariko nyuma avutse kuri Mariya, Marayika yavuze ko noneho icyo gihe agomba kwitwa Yesu. Ariko Yesu wa hano muri Matayo niwe Uwiteka wo mu kuva, niwe Uwiteka uvugwa mu kuva, ni Imana nyine. Mu magambo makeya Yesu ni Imana, kuko ivugo ye iri kuboneka hombi, niwe ufite uburyo bwo kubaza gutya berekana ko ari we rwose. Ikindi nashaka kuvuga ni uko imvugo y'umuntu ntabwo wayitandukanya nawe ubwe. Ikindi kandi ntushobora kwirirwa umuntu ashobora kuvuga amagambo ahantu hatandukanye ukavuga uti uyu niwe byanze bikunze wavuze uyavuga yose, ukavuga uti nubwo namubonye ariko uwavuze hano niwe wavuze hariya. Imvugo nyine y'umuntu ibasha kumenyekana muzi ko cyagiye Petero arimo kota wa muriro arimo gushaka guhishahisha ko ari intumwa ya Yesu, ushobora kubibona muri Matayo 26 umurongo wa 73. Petero yihakanye Yesu ari kumwe mu bantu baraho bavuga ati ntababeshye ati uyu muntu n'umwe muri bo, uyu muntu n'umwe mu bigishwa ba Yesu ati n'imvugo ye irabihamya
yerekana ko imvugo ishobora guhamya ishobora kugaragaza uriwe ishobora kugaragaza ko ari wowe wavuze n'ibindi tujye twitondera imvugo zacu tuvuga ibintu bisobanutse kuko mu by'imvugo yacu igenda dufatisha wavuze ibyiza baba bati uyu muntu uvuga ibi n'umuntu uvuga ibyiza n'umuntu umwe ariko uramutse uvuga ibibi baba bati umuntu umwe n'umuntu umwe kandi uvuga ibintu bibi ubwo tujye tuvuga ibyiza kuko imvugo zacu ziratumenyekanisha byanze bikunze ijambo ryo uyu munsi ahanini nashaka kuvuga cyane cyane ku kuntu Imana ijya yifashisha aho ufite intege nke cyangwa se aho ufite akantu k'ubushobozi gatoya Imana ikakabyaza umusaruro kakabyara ikintu kinini Imana yacu ni Imana ishaka kwifashisha uko duteye kugira ngo ikore imirimo yayo nta kibitwaye niba utari igitangaza byaba no mu by'umwuka cyangwa se n'ubundi buryo bundi bw'ubuzima nta kibitwaye Imana ishaka kwifashisha uko wowe umeze ikakubyaza umusaruro kuko hariya mu kuva twabonye yuko haba ikiganiro hagati y'Uwiteka na Mose noneho Uwiteka abaza Mose ati icyo ufite mu ntoki ni iki Mose arasubiza ati ni inkoni mu yandi magambo no kuvuga ngo Mose yashatse kwerekana ko mu by'ukuri ikintu afite ari akantu gatoya gusa k'inkoni akoresha mu buryo bw'ubushumba bwe kuri Mose yabonaga inkoni nta kintu kindi cyavamo yabonaga inkoni aho yavuga ati Uwiteka uri kumusaba ngo ufite iki ntabona ko ari inkoni ifite gusa yenda iyo nkoni ya Mose kuri Mose afite yenda meaning yayo yavuga ati icyo amaze afite mu ntoki saga ko mbona ngenda na buri munsi nko bitatira rutama se Uwiteka arambaza ngo ufite iki kuko akagakoni rero uyu munsi ndagira ngo mbira ako gakoni ufite wowe mwene data ako gakoni ako kakoni gatoya ufite ako ngako kakora ibitangaza amena ako kakora ibitangaza kuko Uwiteka ntabwo akeneye ubunini bwawe Uwiteka ntabwo akeneye ubushobozi bwawe kuko Uwiteka ashaka gukoresha ubushobozi bwe yifashishije akantu gatoya akubonamo Uwiteka akeneye agakoni mu buzima bwawe Uwiteka akeneye agakoni mu bugingo bwawe Uwiteka akeneye akantu gusa gatoya aheraho byerekana yuko mu by'ukuri ntukwiye kugira ubusa ntukwiye kugira ubusa gira gatoya ariko kabe gahari gira agakoni katari kanini rwose ariko gira agakoni gira mu bugingo bwawe akantu Uwiteka akurikiranamo kugira ngo agatubura kagira ikintu kinini gira mu buzima bwawe akantu Uwiteka yakwifashisha kugira ngo ukore imirimo ye kuko ubushobozi azakoresha si ubwawe ahubwo ni ubushobozi bwe Uwiteka abwira Mose ati icyo ufite mu ntoki ni iki ako gakoni rero Mose yari afite icyo gihe ako gakoni ko mu bushumba bwa Mose Mose yagendanaga buri munsi atanakitayeho ubona ntacyo gasobanuye akantu ko kwita intanga gusa cyangwa aha kishwa aha akantu kagakoni katanafite yenda forume nziza cyane agakoni katana yenda katanakoze neza cyane ubu ntabwo kari ak'umurimbo kari akantu ko kubita amatungo gusa agakoni yitwazaga gusa aho ngaho ako gakoni mu buzima bwawe hashobora kuba ufite ako wakwita agakoni ubona gasuzuguritse ushobora kuba ufite impano ariko kuvuga uti abandi bafite impano zikomeye abandi bafite impano zifatika abandi bafite ibyo Imana yabahaye bifatika mu murimo wayo abandi bafite ukuntu Imana yabahaye gukomera mu murimo wayo abandi bafite ukuntu Imana yabakomeje mu buzima abandi bafite ibifaranga byinshi abandi bafite icyubahiro nibura yaheraho ukabakoresha abandi bafite akazi gakomeye ariko Uwiteka yashaka gukoresha akantu gatoya ufite gusa amena Uwiteka akeneye gatoya gusa ufite kugira ngo akabyaze umusaruro kugira ngo Uwiteka agakoreshe ibitangaza ntabwo ibitangaza bizakoreshwa ntabwo ibitangaza bizakorwa n'inkoni yawe nini cyane ntabwo Uwiteka akeneye inkoni yawe nini cyane ngo yikoreshe ntabwo Uwiteka akeneye gukomera kwawe ngo gukoreshe ntabwo Uwiteka akeneye amafaranga yawe menshi cyane ngo yakoreshe
ntabwo Uwiteka akeneye icyubahiro cyawe cyinshi ngo gikoreshe, ntabwo Uwiteka akeneye yuko uri umuntu prepared abantu bose bayobotse kugira ngo abikoreshe. Uwiteka akeneye ubuto bwawe gusa. Uwiteka akeneye aho ubona yenda ufite intege nkeya ariko ukaba ufite ukuntu bifatika mu buryo butoya kugira ngo Imana ibibyaze imbaraga nyinshi. Kuko Pawulo yavuze ngo mu ntege nke zanjye niho Imana inyuza gukomera kwayo. Mu ntege nke zanjye ariko numva ni nkeya ko ntabwo ntizibuze zirahari nyine zibe nkeya ariko zibe zihari. Ntabwo kugira intege nkeya bihana no kutagira n'izo nkeya. Igihe yenda zibe nkeya ariko Imana izazibyaza umusaruro zikora ibitangaza. Ako zifite nubwo zabanye ariko zigire nyine nkeya. Niyo nkoni yawe, inkoni yawe Uwiteka arayikeneye umunsi kugira ngo ibyaze umusaruro. Iyo nkoni ya Mose yabaga yasaga nk'itubashwe, iyo nkoni yabaga itanazwi, iyo nkoni ababonaga ayitwaye ari haba sebukwe, haba umuryango wa sebukwe nyine, ababonaga afite agakoni, Mose afite agakoni agendana mu ntoki, ntawigeze akitaho gakoni. Icyakora ntibagacanye cyangwa bakavune, ariko kandi nta n'uwakavuna nta n'uwagacana, kuko kaba gahari gategereje. Ako gakoni baba batavunye, ako gakoni batacanye, ako gakoni katatakaye, ako gakoni yenda kahindanye kubera ko gakubita intama n'ibihuru n'ibiki. Ako gakoni niko kageze kwa Farawo mwami wa Egiputa. Agakoni kawe kazakugeza ibwami. Agakoni kawe kazatigisa umwami w'igihugu gikomeye. Aho gakoni kawe kazahindura amateka y'ubwoko bwose. Aho gakoni kawe kazamenyekanisha Imana aho batayizi. Aho gakoni kawe kazatuma Imana ihabwa icyubahiro kandi ivuga mu mahanga yose. Agakoni kawe ufite muri iyo misozi, muri ayo mashyamba, nta n'umuntu ukazi, kazakora ibitangaza mw'Egiputa, gakora ibitangaza ku nyanja itukura abantu batambuke, kazakora ibitangaza, kazakora ibitangaza. Agakoni kawe kazagurutsa ubwoko, agakoni kawe kazatigisa umwami, agakoni kawe kazakinyangamo kabiri, igicamo kabiri abantu batambuke. Agakoni kawe ugasuzugura, wisuzugura impano ikurimo, wisuzugura uko Imana yakuremye. Hari icyo Imana ikubonamo mwene data, niba ukijijwe umenye ko ufite agakoni muri wowe Imana ishaka gukurikiranamo. Imana ikeneye kubona muri wowe harimo agakoni ngo igakurikiranemo. Aho gakoni kagomba kuba gahari, ntigashaka kabe gato, ntigashaka kabe katafite agaciro kanini, ariko Uwiteka akabonemo. Uwiteka akeneye kukubonamo agakoni. Agakoni mu bugingo bwawe karakenewe, agakoni mu buzima bwawe karakenewe. Uwiteka akeneye agakoni, akeneye agakoni mu buzima bwawe, akeneye agakoni mu bugingo bwawe. Uwiteka akeneye agakoni, aho gakoni karakenewe. Uyu munsi wisuzume uvuge uti Mana, nubwo ntakijijwe cyane ngo maramaze, nubwo nta muntu w'igitangaza mu bintu by'Imana, nubwo nta n'umuntu ukomeye cyane muri iyi si, ariko Uwiteka ndeba abona hari akantu k'ubumana kandimo yaza akurikiranyemo. Ukwiye kugira akantu k'ubumana mu bugingo bwawe Imana ikurikiranamo kugira ngo igukoreshe ibikomeye. Amina. Ukeneye agakoni, ukeneye akantu kamenyekanisha ubumana muri wowe. Nubwo kaba ari gatoya ushobora kuba yane wikizwa yenda nturagurumbana, ariko Imana ikubona ufite agakoni muri wowe. Ushobora kuba ukijijwe, nta muntu ukwitayeho bagusuzugura, bataguha agaciro, wowe uriya ntabwo ameze nkatwe, uriya nta pawa afite, wowe uriya ntabwo ari igitangaza nkatwe, uriya ntabwo akomeye umurimo w'Imana nkatwe, wowe uriya ntabwo afite impano z'igitangaza nk'izo dufite, wowe uriya ntabwo ahagurutse ibirema ngo bigende. Ariko agakoni Imana yagushyizemo, ako gakoni kari muri wowe gakomeze, ntukavune, ntugacane, ntugatakaze. Uwiteka azaza ugashakamo, azaza ugashaka muri wowe agakoresha ibitangaza. Ni ijambo ryanjyanye muri Matayo, hariya Yesu yavuze ati mu by'ukuri mufite ikibazo kuko ndakibona, nanjye ndakibona kuko abantu bashonje, abantu baje buzuye hano baje kumva ijambo ry'Imana, abantu bafashijwe, imitima yahindutse, abantu bakunze Imana, ariko koko barashonje. None rero ndabona mwebwe intumwa zanjye murahangayitse, nta gisubizo kuko mufite, ariko ndashaka kumenya
Imana ikeneye ko igitangaza ihereye ku busabusa bwawe
kugira ngo hakorerwe hakorerwe ibitangaza bikomeye cyane Uwiteka akeneye ubusabe bwawe kugira ngo abubyaze ubwinshi Uwiteka akeneye gukora ibitangaza akeneye gutubura ibyawe Uwiteka akeneye gukiza ubwoko akoresheje aho gakoni ufite mu ntoki gusa Uwiteka akeneye gutigisa abami b'isi akoresheje gakoni kawe gusa Uwiteka akeneye tenye kinyanja ikigirayo ukoshaka konikawe wisuzura konikawe kubahe yaka konikari mu witeka karuti nkoni igitangaza yazahabu wabitse mu nzu agakonikari kari mu witeka karuti ibintu byose ushaka gutekereza by'agaciro kuko witeka niwe gaciro kacu amina ufashimwe cyane amina usenge imana ene data ye wisuzumye ubona muri wahari agakoni agakoni gakomeza Ya wisuzumye mwene data ubona hari imitsima itanu n'ifebyiri ufite bikomeze ubitekanye kwifashisha ubuke bw'ibyo ufite abibyaza umusaruro haleluya musenga ababyeyi bimuhaguruke abumva ijambo ry'Imana kuri social media namwe turabasabye kugira ngo dufatanye gusenga Uwiteka agiye gutura ibyo ufite Uwiteka agiye gukora igitangaza ahereye ku busabe ufite abubyaze igitangaza gikomeye cyane kizamenyekana mu isi yose yego akaba ni kamoze kandi mu buni bwa butayu kamenyekanye isi yose tukavuga uyu munsi uwitwaje ira mitsi mitanu n'ifebyiri ntago twamenye wariwe neza hariya ariko wariwe wese ira mitsi mitanu n'ifebyiri bya biri kuvuga mu isi yose Uwiteka ashobora guhera ku kantu gatoya wumva ufite muri wowe wikwisuzugura wikubona nk'aho uri mutoya wikubona nk'uwibagiranye wikubona nk'utazwi wikubona nk'uwo abantu batemera wikubona nk'umuntu utafite agaciro muri wowe niba harimo agakoni niba harimo imitima itanu n'uwo dufite ubiri gusa Uwiteka agiye gukora igitangaza mu buzima bwawe n'ubugingo bwawe mwami yesu turagushimiye tugushimiye ko utajya ukanga n'ubunini bw'ibintu ntujya ukanga n'ubwinshi bw'ibintu ahubwo uhera ku busabusa ugakora igitangaza nsabwa igitangaza ku bwoko bwawe abahagaze aha ngaha mbasabiye ibitangaza uture ibyo bafite agakoni gatoya bagendana ugakoresha ibitangaza gakora imirimo ikomeye nk'uko byageze kuri Mose mu Egiputa Farawo agahinda imishyitsi hanyuma nyajya utubwira nayo ikibwiriza kubera agakoni gusa agakoni karakenewe mwami Yesu tanga agakoni ku muntu wese uri kumvira ijambo kugira ngo abagire amahirwe mu gihe gikwiriye uzakabyaza umusaruro kandi kaguhesha icyubahiro byamaze mu izina rya Yesu amen.